kurikira isomo ry'Ikinyarwanda gusoma no kwandika igihekane bya. Igihekane bya kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo ba na ya. Nizera ko wibutse izi ngombajwi twize tukiri mu mwaka wa mbere. Hanyuma rero muri ibi bihekane twize mu masomo yatambutse, ndagira ngo unyereke igihekane bya. Ngaho nyereka igihekane bya. Urakoze cyane, uri umuhanga. Nyuma rero tugiye gusoma imigemo, mwibutsa ko imigemo ikorwa dufashe igihekane twize tugashyiraho inyajwi twize turi mu wa mbere arizo i, u, o, a, e. Bityo bya iriho i dusoma byi, bya iriho u dusoma byu, bya iriho o dusoma byo, bya iriho e dusoma bye. Bityo tukabona imigemo ariyo byi, byu, byo, bya, bye. Ndagusaba gusubiramo iyi migemo. Reka dusome buhoro buhoro. Byi, subiramo. Byu, subiramo. Byo, subiramo. Bya, subiramo. Bye, subiramo. Uri umuhanga cyane. Nyuma yo gusoma imigemo tugiye kureba amagambo atandukanye tubona mu Kinyarwanda arimo igihekane bya. Ababyeyi, ibyatsi, urubyaro, ibyibo, ibyondo. Hano dusomye n'interuro, urubyiruko rukunda kubyina. Mbese nawe wasubiramo? Ni byiza cyane. Itegereze aya mashusho hanyuma urambwira ishusho ririmo igihekane twize uyu munsi. Witegereje? Urakoze cyane. Babyeyi, tumaze kwiga ibihekane bitandukanye, harimo n'igihekane twize uyu munsi. Ndabasaba gufasha abana gushakisha kuri iyi channel ibindi bihekane byabanje niba ari ku nshuro ya mbere umwana wawe abonye iki gihekane. Nabasaba kwegera abana mukabafasha kwandika amagambo atandukanye ndetse nayo tutavuze uyu munsi arimo igihekane bya. Bizabafasha cyane. Bana rero ndabakunda cyane. Murakoze cyane. Yari mwarimu wanyu Nsengimana Daniel. Imana ibarinde.